Murakoze cyane, ngiye kubereka uburyo wacuranga indirimbo ivuga ngo akira ishimwe ryanjye mana we ya korali El Shaddai. Nzakuvuga bakumenye nzavuga imirimo yawe abanyami babaro bishime akira indirimbo indirimbo ivuye ku mutima akira amashimwe y'umutima wuzuye ibineza neza igihe nagukomangiye nami waranyinguriye wasubije gusenga kwanjye manawe igihe nagukomangiye kandi waranyinguriye wasubije gusenga kwanjye.